Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naam, hanyuma turaza kugira isomo rya gatandatu, الدرس السادس: ألف صغير أو سين صغير, alifu ntoya, أو سين صغير, cyangwa sini ntoya, فوق حرف كبير. Izi nyuguti uko ari ebyiri, yaba alif cyangwa sin, ziri hejuru y'inyuguti nini. Hanyuma turaza gusoma urugero: a, ال, ح, الح, يا, الحيا, يا, الحياة, الحياة. Hano dusoma الحيوات, ahubwo dusoma الحياة. Ikiba kigambiriye, ikiba kigomba gukurikizwa ahangaha ni uko ubona yuko iriya wawu atari isomwa, ahubwo hasomwa iriya alif صغيرة yaje hejuru ya wawu, ariko ikaba iri kuri ya, yaje ikurikiza amategeko ya ya. الحياة, ntabwo dusoma الحيوات. Naam. Hanyuma urundi rugero wenda rusa nkaho rugoye, abantu benshi bakunda kwibazaho hano kuri يبسط, ya, يب, su, ntabwo dusoma صاد, ahubwo dusoma sin. يبسط, يبسط, kubera yuko sin yaje hejuru ya صاد, ariyo nyuguti nini nyine bavugaga, iri hejuru ya صاد, ariyo sin ntoya. Icyo gihe kubera ko ضمة yaje hejuru ya sin, niho dusoma يبسط. Naam. Hanyuma urundi rugero: ما, مولى, مولى, لا, مولاه, مولاه. Ntabwo tuvuga مولاياه cyangwa tukagira indi nyuguti dushyiraho hagati, ahubwo iriya alif صغيرة yaje hejuru y'inyuguti nini ikurikiza amategeko ya لام yibanjirije, ariyo dukoresha مولاه. Naam, بالله التوفيق. Gusoma izindi nyuguti cyangwa se izindi ngero hano ziri muri iri somo. بالله التوفيق.